Hello Light Givers, nizere ko mumeze neza aho muri hose. Uyu munsi tugiye kuganira ku mazina 50 uzita your love, your sweetheart, your sunshine, your puppet. Ukamushimisha cyane uwo mukobwa ukunda, ugomba kubimwereka mu byo uvuga, mu byo ukora, ukamwereka ko ari yo number uno, akanezerwa cyane. So mbere yo gukurikirana ayo mazina 50, ndagusabye kora subscribe, like and share. Even niba ufite igitekerezo cyandike muri comment, ubundi twimanukire. Absolutely love. Oh, this type boy nga balotelli. Ibyo ngunda urabyujuje ntacyura. Oh yeah. Ntabwo mvuna uranyuzuza nkabona ukuri. Iyo ndi kumwe nawe byose birera. Uwambaza icyifuzo mu buzima n'ukuri urukundo rutazima. Uwaruhungabanya yaba mbabaje uwo ntakabeho. Nkuraku rukundo n'intoki njya nubonesha imboni. Ninjye wakabije inzozi namwe murabibona. Ibigaragara n'ibito n'ibikeya cyane. Ibyo mbonesha amaso byose mbyiyumvamo. Ese wigeze ugira ibyishimo nk'ibi? Every day, every day, I holiday, this love is amazing. Imbaraga z'urukundo nizabanye uko byamera kose na ibigaragara n'ibike. Uyoboye ubwigenge mfite mu ntege nkeya zanjye. Nasanze ari wowe kamara nabuba barutamara. Uri nk'igitangaza cyaje kingana. Nkuraku rukundo n'intoki njya nubonesha imboni. Ninjye wakabije inzozi namwe murabibona. Ibigaragara n'ibito n'ibikeya cyane. Ibyo mbonesha amaso byose mbyiyumvamo. Ibigaragara n'ibike uyoboye ubwigenge mfite mu ntege nkeya zanjye. Nasanze ari wowe kamara nabuba barutamara. Uri nk'igitangaza cyaje kingana. Nkuraku rukundo n'intoki njya nubonesha imboni. Ninjye wakabije inzozi namwe murabibona. Ibigaragara n'ibito n'ibikeya cyane. Ibyo mbonesha amaso byose mbyiyumvamo. Absolutely love. Oh, this type boy nga balotelli. Ibyo ngunda urabyujuje ntacyura. Oh yeah. Ntabwo mvuna uranyuzuza nkabona ukuri. Iyo ndi kumwe nawe byose birera. Uwambaza icyifuzo mu buzima n'ukuri urukundo rutazima. Uwaruhungabanya yaba
mbabaje ubonaka beho murakuru kundo ni noki njye nubonesha imoni ni njye wakabije inzosi namwe murabibona ibigaragara n'ibito n'ibikeya cyane ibyo mbonesha amaso byose mbyiyumvamo ese wigeze ugira ibyo ushima nk'ibi every day, I holiday. This love is amazing. Imbaraga z'urukundo, nizabanye yuko byamera kose na. Ibigaragara nk'ibike, uyoboye ubwigenge mfite, mu ntege nkeya zanjye, nasanze ari wowe kamara, nabuba. Njye nubonesha imoni ni njye wakabije inzosi namwe murabibona ibigaragara n'ibito n'ibikeya cyane ibyo mbonesha amaso byose mbyiyumvamo ibigaragara nk'ibike uyoboye ubwigenge mfite mu ntege nkeya zanjye nasanze ari wowe kamara nabuba barutamara uri nk'igitangaza cyaje kingana murakurukundo ni noki njye nubonesha imoni ni njye wakabije inzosi namwe murabibona ibigaragara n'ibito n'ibikeya cyane ibyo mbonesha amaso byose mbyiyumvamo amaze guhita amayawe uzajya ukoresha show your love wherever you are in whatever you do reka tusabona muri video y'ubutaha ndabakunda cyane bye.